Ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo, ni Bosco ndagarutse, turi kuri The Book TV, turi mu kanya k'ikiganiro kitaza gutinda. Uyu munsi ni kuwa gatanu, ntabwo nateguye ikiganiro kirekire kiza gutinda, nateguye ikiganiro gitoya cyo kuganira ku tuntu tworoshye nkuko dusanzwe tuganira, ngira n'ibyo ngenda mbibutsa, ngira n'ibyo mbisabira kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Mbere ko ninjira muri iki kiganiro, reka tubanze dusenge. Mana, turagushimye, turaguhimbaje kuko uri Imana ikomeye, uri Imana igira neza, uri Imana yumva gusenga. Turagusabye ngo ugaragare muri iki kiganiro gitoya tugiye gukorana n'abandi, kugira ngo Mwami Yesu Kristo abumva ibyo tuvuga, Mwami bamwumve icyo ushaka kubabwira, bamenye ubwenge ushaka kubabwira, kandi babashe kubishyira mu bikorwa. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo, ni Bosco nkuko nababwiye, turi kuri The Book TV, turi mu kanya k'ikiganiro kitaza gutinda. Ni ikiganiro nateguye kugira ngo ngire ibintu tuganiraho bitari birebire. Uyu munsi ntabwo nateguye ibintu birebire, mu cyumweru gitaha niho nzakomeza ibiganiro biteguye neza, birambuye cyane. Kandi ndashimira abantu bagumye kunsengera no kumfasha gusubizwamo intege, ndavuga mu buryo bw'ubugingo, mu buryo bw'umubiri bo ntibabanzaho ndi, nta muntu uzi uko bimeze, ariko amasengesho yanyu angeraho cyane rwose. Imana ibahe umugisha. Muri aka kanya rero nkuko nababwiye, reka mbaze nsuhuza abantu bari mu Rwanda, abantu bari i Burundi, abantu bari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, twibuka ko bari no mu ntambara, tugomba no kubasengera kandi tubasaba kwihangana no gukomera. Imana izabaremera ishimwe mu kanwa kabo. Turasuhuza abantu bari Uganda, n'abari muri Tanzania, abantu bari muri Kenya, abantu bari muri Afrika yose muri rusange, Zambia, Malawi, Mozambique, ndabasuhuje. Na akanya gatoya ko kuganira. Ndasuhuza abantu bari i Burayi, abantu bari muri Amerika, abantu bari muri Australia, abantu bari muri Canada hano dutuye, ndabasuhuje cyane cyane. Imana y'amahoro ibampera umugisha. Uyu munsi ntago ndi butinde, narifite ibitabo bibiri byo kubaganirizaho. Kimwe musanzwe mukizi, ikindi ndakibereka, ariko ikindi ndakibereka nyitangaho n'irindi tangazo kugira ngo tubyumvikaneho uko tugiye kuzabikora mu minsi itaha. Mbere yuko ninjira mu bitabo, reka tubanze tuganire ku bisanzwe, ku bigaragara, ku makuru ari kuvugwa. Murabizi yuko hari kuvuga yuko hari indwara zadutse mu matungo, cyane cyane inka. Hari umuntu wari uri Burundi wari kumbwira ati rwose mwene data Imana iguha umugisha, ibintu watubwiye inshuro nyinshi cyane by'inyama, byo ko bazatubuza kurya inyama, biri kugenda bigaragara, biri kugenda bisohora. Dore natwe i Burundi watubujije kubaga kubera yuko hari indwara yadutse mu matungo, indwara yitwa fièvre de Rift Valley. Ni indwara iri zoonoze, bivuga ngo zoonoze ni indwara ishobora no gufata abantu, kandi ni indwara mbi cyane. Ku nka ishobora kuyica cyangwa igahitira kuramburura. Umuntu ashobora gufatwa n'intuze n'uburwayi, akagira grippe, ashobora kugira umutwe ukabije, akagira meningite ifata umutwe, urumva bijya kumera nka ntuze nka mugiga. Ni indwara ishobora kuba mbi ku muntu, ariko mu by'ukuri ibigaragara nuko ari gahunda iriho yo kubuza abantu kurya. Ni gahunda iriho yo kubuza abantu amahwemo, badukuba batwerekeza mu nzara itagira amazi, mu nzara mu butayu butagira amazi, aho turarama gusa tukareba hejuru, nta kindi kintu batwemerera kurya. Abanyafrika rero twagombye kugira ubwenge burengejeho, kuko Imana yaduhaye ubwenge, iduha n'ibihugu byiza kurenza ibyabo. Nagira ngo mbasubiriremo, Abanyafrika twagombye kugira ubwenge burengejeho, kuko Imana yaduhaye ubwenge, iduha n'ibihugu byiza kurenza ibyabo. Uyu munsi rero nagira ngo babwire ngo muze tujye mu yindi groupe WhatsApp, turebe ukuntu twakora plan de résilience yo gusohoka muri iyi situation y'imyaka 7 igiye gukurikirana ari inzara. Abantu biragaragara yuko bari kugenda bumva ubuhanuzi buvuga ngo niyo wahinga bazaza babyibe, niyo wagira gute bazaza. Ibyo bintu mumenye yuko mushobora kuvangirwa, kuvuga ngo murahagaritse byose, bikaba noneho bikikubita hasi, umuntu akaba adafite n'akantu na kamwe yajya kureba ngo kamutabare. Imana yabivuze mbere kugira ngo tubigenze gute, kugira ngo twitegure. Kwitegura ntabwo ari ukundi, ni uguhaha, ni ugukora stock. Ese wakora stock z'amara imyaka 7? Hoya, ntabwo bishoboka.
ariko hari ubundi buryo twakora plan de resilience. Niyo mpamvu nshaka yuko ndibuze gutanga nimero za telefone yanjye muri titre hasi. Ndatanga nimero za telefone yanjye muri titre hasi. Turashaka gukora groupe ya WhatsApp yihariye ivuga kuri ibyo bintu, tugatangira gutekereza uburyo twakora plan de resilience. Imana yabishyize ku mutima nka kwa kundi yashyize ubwenge ku mutima wa Yosefu kugira ngo bazasohoke, abanyegiputa bazasohoke mu kaga k'inzara yari kuzamara imyaka 7. Tugomba rero gutekereza uburyo twasohoka muri iyo situation, sino Imana kuba yarabivuze mbere ntacyo byabimaze kuvuga ngo turitegure, ngo turasenga, ngo turadubika umukanda mu nda, ngo turatengera kwimenyereza kurya dukeya. Ibyo ni uburyo bumwe ariko ntabwo buri durable. Ni ukumenya rero uburyo tugomba kwitabara. Nongere mbasubiriremo, Abanyafrika Imana yaduhaye umugisha, yaduhaye ibihugu byiza, iduha ubwenge, iduha na resistance. Ntabwo abazungu baresista. Abazungu ni baresista bapfa ubusa, bapfa mbese bahita bapfa iyo bahuye n'ikibazo gikomeye. Niyo mpamvu mbabwira ngo uyu munsi mumbabarire ibyo ngiye kubabwira mu byumve, ntago nshaka kubikururiraho cyane. Ndashaka yuko dufatanya nk'umuntu wabashe kuba agenda babwira, mbereka tugafatanya, tukareba uburyo twakora de petit plan de resilience zizagenda zituma dusohoka muri situation, kuko Satani aradukubakubye cyane cyane abantu bari mu migi. Nakunze kuvuga ibintu byinshi cyane, ariko nkabwira abantu bari mu mujyi ko imigi ari plan ari parc de contention. Ibita parc de contention ni nka kwa kundi bafata igipango bakarundamo inyamaswa bagira ngo bazifungire hamwe. Yenda reka no kuvuga parc de contention, reka mvuge centre de concentration cyangwa se camp de concentration. Satani ashaka gufata imigi nka camp de concentration, kandi abantu ntabwo bari kubyumva. Ndi kubisobanura abantu bari Bugande ntibabyumve, ndi kubisobanura abantu bari Kigali ntibabyumve, ndabisobanura abantu bari Mozambique ntibabyumve, ndabisobanura mu bihugu byo muri Afrika cyane cyane, kuko abantu turi Burayi twe dufite ibibazo bikomeye, nta nubwo dufite ibyaro twajyamo. Nta byaro twajyamo, ntiwagenda ngo nta hantu ufite nyoko senge, nta hantu ufite nyokorome, nta hantu ufite so, nta hantu ufite sogokuru, nta hantu wasize ikivumo cya sokuru. Twagiye twangara tugira ahangaha, tuzemera tubeho nabi kuko twageze ahangaha. Ariko abantu bari muri Afrika ntabwo mukwiye gupfa nkuko natwe twapfa. Niyo mpamvu ngire ngo mbabwire ngo uyu munsi twicare dutekereze, turebe nimba tutakora plan de resilience nkuko Makuru yavugaga. Turebe nimba tutakora plan de resilience. Hari umuntu wahoze twaze tuganira ambwira ati ndumva nkeneye ko twakora gutya, bamfasha gutya na gutya, bamfasha gutya na gutya. Ndamubwira nti sohoka mu mujyi, nicyo kintu cya mbere musabye. Mbere yuko tuvugana ibi bintu, umuntu nkawe ntabwo ukwiriye kuba mu mujyi. Sohoka mu mujyi, nicyo kintu cya mbere ngusabye. Ugende ujye ku ruhande, ushaka inzu ya makeya ifatanye n'imirima uyikodesha. Urabyumva? Ati ndabyumva. Hanyuma nurangiza ushaka uburyo uhinga imboga, kandi uhinga izi mboga zera vuba. Imbwija worora inkwavu ugire gute, ujye ubona uburyo uza kugemura mu mujyi utahe wawe mu cyaro gatoya. Nicyo kintu cya mbere ngusabye. Ngira ngo yabyumvise barake mu gitondo ati wapi, ahubwo nyereza amafaranga nicururiza ibintu ze, ibikapu. Hari udukapu nabonye tugenda. Ndabitekereza numva ndumiwe nyine, ndavuga nti se ubundi umuntu muri kuganira ukamwumva utari kumukonvenka ngo yemere, byagenda bite? Muri ibi bihe bikomeye cyane, nagira ngo mbabwize ukuri, muri ibi bikomeye cyane twagombye gusubiza amaso inyuma tukareba ibyo twagiye tubwirwa n'abantu, cyane cyane nk'ibi bintu by'inzara turi kuvuga. Nk'ibyo bintu nakunze kuvuga, abantu bagaseka bati comment est-ce que quelqu'un qui est au Canada, un ingénieur agronome qui a étudié, abura kubwira abantu korora inka, nka bya bintu byitwa ngo gira inka. Abura kubwira abantu korora inka, akabwira abantu korora amafi, ngo borore amafi cyakora yo ni meza, ushoboye korora ufite amazi. Korora inka, korora iki, ngo bahinga ibintuze bararamure. Akabwira abantu korora guhinga imbwija. Nagira ngo mbabwire ngo nkuko mwumvise haje iyo ndwara mu matungo, i Burundi byatangiye bahagaritse kubaga, mu Rwanda bishobora kuhagera cyangwa byigeze kuhagera, biratuzaho gatoya. Mu Bubiligi bamaze iminsi 10 baravuze ko ibyo ku inyama babihagaritse. Noneho byaje no mu mboga, hari imboga zimwe na zimwe bashobora kuzavuga ngo mureke kuzirya cyangwa se zikaba zose. Nagira ngo mbabwire twagombye gutekereza tukareba ibintu abazungu batazi. Reka baho urugero, giye nakoze ahangaha nk'umu inspecteur mu mirima,
y'imboga mu majardin bita les jardins de la Pierreville. Iyo uvuze les jardins de la Pierreville ni imirima yose minini y'imboga y'ubutaka bw'umukara nka bwa bundi nababwiraga buba muri Ukraine. Ni ubutaka bugaburira imboga Amerika na Canada yose. Nayikozemo rero ngewe ndi umu-inspecteur ushinzwe kureba indwara. Ikintu cyitwa ngiye kubabwira ikintu gitangaje, ikintu cyitwa amarante. Amarante ni imbwija, ni ibyatsi indesirable, ni ibyatsi badashaka. Ni nka kwa kundi ujya mu murima ukarandura ibitovu, ni nka kwa kundi ujya mu murima ukarandura urwiri, bo babifata nk'urwiri. Kandi imbwija twebwe turazirya, zinanaryoha cyane. Abantu bakunda imbwija ziri ku bishyimbo par exemple ziraryoha cyane. Ni ukuvuga ngo rero nimba imbwija au niveau international kuri bora abazungu bafata ibyemezo bayifata nk'inuze nk'ibyatsi bibi bijya mu murima, ntabwo bashobora gutekereza kubikorera indwara cyangwa kubihimbira kwa biri indwara. Ni mpamvu abantu mwagombye gutekereza mukirabata kuri za mboga zacu za kera za Kinyarwanda cyangwa za Kirundi cyangwa za Kiganda cyangwa za Gitanzania. Imbwija, isogi, isogereza, imbogeri, ibisusa, za mboga abazungu batazi. Izi za kizungu za gukora mu masarade z'amashu n'ibikizi, z'inyanya, za kokombure, za bitunguru mu byihorere kuko bazabikorera indwara. Bazabikorera indwara, babuza abantu kuzirya nk'uko, ariko cereale zo bazaba barazifunze ku buryo abantu batazibona. Noneho izi imboga zatabara nk'umuntu bazikorere indwara buza abantu kuzirya. Niko ndi kubibona, niko biri kuza. Kandi kubabwira abantu ntibabyumve nk'uwo muntu narabimubwiye, iyo aza kubyumva ubu ngubu aba ari gutekereza ko agiye gukorera amafaranga. Kandi nabwo nti uzakorera, numvaga ndi mu mwuka w'Imana ndi kubimubwira. Ntabwo narimubwira comme ingénieur agronome, narimubwira aho umuntu ufite conviction uturuka ku Mana ko ibyo bintu bigiye kumukiza, akaba ashobora kuzatraversa mu gihe kibi gikomeye, afite ukuntu abayeho mu gihe abandi badafite uko babayeho. Abitekereza ati sinasohoka mu mujyi. Cyo ni icya mbere. Icya kabiri, imbwija sinazegera, sinshobora no kuzinga, ziteye n'isoni zo no kubivuga. Cyo ni icya kabiri. Inkwavu ntabwo nazegera. Inkwavu ari umuntu wigeze kunganiza arambwira ngo jya unywereza amafaranga yo guhemba umushumba w'inka imwe. Nyirazo amafaranga yo guhemba umushumba w'inka imwe. Ndavuga ese inka imwe yandi ya kijyambere, inka imwe ya kijyambere iguha amata angana iki? Ngo ishobora kumpa amata ngo ampa ibihumbi 10. None se umushumba cyangwa 15, umushumba we aguca ngahe se muri 15? None se ubwo uruva uri kunguka cyangwa uri guhomba? Ariko ibi bintu abantu batabizi. Inka imwe kuva na kera bayitaga impomarutaro. Inka iyo ari imwe ukaba udashobora kujya kwishora ngo ijyane ku isoko ko abantu bazaguseka. Nujyana ku isoko mu kira nta kizasigaramo, ikaba noneho itangiye kuba charge, aho kugira ngo ibi ikintu kizaguproduriza ihita iba animal de compagnie nk'uko umuntu aba afite imbwa. Animal de compagnie, inyamaswa nyine utungira kwinezeza, wakwinjira ikavumera, nimba ari inka ikavumera ukumvura nezerewe, nayo ikumvira nezerewe yumvise shebuja yinjiye. Nagira ngo rero mbabwire ntabwo tuba turi mu mikino abantu b'Abanyafrika tuve mu mikino. Abantu badukoreye imigambi kuva kera, twe turagunya guteta nk'iyi ntuze nk'iyi migi tugenda tukicaramo, nta kintu turi kuryamo, nta kazi dufitemo, turi bambara ubukeye. Twagombye gutekereza uburyo tugomba kwisohokamo kuko ni cas de concentration ya Satani. Ni Satani iri gukonsantra abantu mu mujyi. Muri kagatabo nabasomeye kitwa le message du Maître Christ. Haraho yavuze ngo la honte, ngo devoir les enfants, les mères, les pères, toutes les familles de pauvres amassées dans des villes qui sont en train de mourir de faim. Et pourtant niwo waragiye abahamagara abantu abamiriwata babwira tudere mu mijyi hari iki abantu bagati wabo bagata amasambu bakagenda bakirunda mu mujyi, bamara kwirunda mu mujyi akazahateza inzara, abantu bagapfa bagashira ukazasanga imirambo ku misozi. Rero icyo kintu tugitekerezo, nagira ngo mbwira abantu mureke dufata akanya dutekereze uburyo twakora plan de résilience yo gusohoka muri iyi situation. Abantu sinzi niba mutabona ko noneho yaje situation turi kuvuga y'inzara yakaga gakomeye yaje. Mureke dushaka uburyo dukora plan de résilience dushoke muri ino situation.
kandi twebwe abanyafurika turacyafite amahirwe, ndavuga abari muri Afurika, muracyafite amahirwe, twebwe tuba turi hariya tubashakira amakuru, tuyababwire muyabyaze umusaruro. Ngira ngo iyo abantu baza gutekereza bakamenya mbere nimba ibintu ndi kubabwira bya prediction de Davos, kuko ibintu byo kubuza abantu kurya inyama ni prediction de Davos bari gushyira mu bikorwa. Ejo bundi uriya mugabo Klaus Schwab yagiye muri Nations Unies abwira Secretary General wa Nations Unies ko ashaka yuko bashyira igitutu ku bantu bagatangira gushyira mu bikorwa les prédictions de Davos. Les prédictions de Davos narazi basomeye zateganya amateganya 8 y'inama y'ubukungu bw'isi yabereye Davos muri 2017 nazo zasoye, harimo irivuga ko bazagenera abantu ratio alimentaire itariho inyama, noneho ntiba iriho na cereale, ntiba iri ubwo sizabiriho iki. Nika nongeye kongera kuvuga bya bindi byo kuryana hagati y'abantu, ariko mumenye ko ariho Satani ari kwerekeza abantu. Satani niho ari kwerekeza abantu, aho ushobora kohereza umwana kuvoma ukamubura, bakazajya kubona bakabona. Je vous épargne les détails, mumbabarire. Ubwo rero nagira ngo mbabwire rero ko icyo kintu tugomba kugitekerezaho, tukagitekerezaho hakiri kare, tugashaka uburyo tugahura muri groupe yihariye yo gukora plan de résilience, tukajya dushakisha amakuru, tugashaka uburyo yo kuyashyira mu bikorwa, hanyuma tukareba. Kuko nk'uwo muntu vraiment twaganiriye iyo za kunyumvira icyo gihe akanyumvira ntayifate nk'ibintu by'ibiparu, nk'uko abantu basanzwe badufata iyo tuvuga badufata nk'abantu bari gutera ibiparu. Ubu ngubu abakize byonyine ufite amatungo wemerewe kugurishaho inyama, abandi izindi nyama bazikupye, urumva icyo bisobanura. Ufite imboga ziribwa abantu bakunze, izindi mboga bazikupye, urumva icyo bisobanura. Nongere mbasubiriremo imboga zacu zindi za gakondo abazungu batazi, muzigarukeho, mushaka imyayi yazo muzitera ari nyinshi cyane. Ndi minisitiri w'ubuhinzi, ahubwo nabwira abantu mukora ubuhinzi, uretse ko batangiye kubibona amenya bahita bamukuraho, kuko bavuga turi kugenda uri kudutambamira mu migambi yacu yo kwica abantu benshi. Ariko navuga ati uyu munsi dukora umuganda wo gushakisha imyayi y'imboga, dushakisha imyayi y'intoryi, dushakisha imyayi, tugende dutera ahantu hose ku buryo n'umuntu azagenda akisarurira nta mubaze ati se izo mboga uri gusarura urazitwarira iki, ni izawe? Oya, ziri ku muhanda. Aho kugira ngo mutere indabo ku muhanda, igihe cy'indabo cyararangiye. Hano bajya batera imbwija mu muhanda bakazifata nk'indabo, imbwija zitukura bafata nk'indabo. Ukabana umuhanda hagati mu muhanda bakoze imirima amaprota agenda agera kure y'izo mbwija, ntago bazi ko ziribwa. No nuko nabibabwiye, mu mirima yabo barazirandura bakajugunya bagataba, cyangwa bakababona abanyafrika baje kubikoramo, cyangwa se abandi bantu baje kubikoramo, tuvuga ati mwirandure mwijyanira. Abantu bakajya barandura bagenda bakagurisha, batashye bakagenda bakagurisha n'abandi banze kujya kubikoramo, bafite akandi kazi birumvikana. Nagira ngo mbabwire ngo nongera mbasubiriremo imboga zacu za Kirundi, za Kinyarwanda, za Kigande, za Gitanzania, za Kinyafrika, abazungu batazi ntago bazamenya kuzikorera indwara. Bazakorera indwara izi mboga mwari musanzwe mukunda, ayo mashu, iza kokombure, izi bababuze bati mwizirya nazo zanduye, mwizirya nazo zanduye. Cyo tukihorera. Ikindi cya kabiri, nkuko mubibona nkeneye ibiro, nagumye kugenda nganiriza abantu, ntabwo nshaka kujya nca hirya no hino ngo mbwire umuntu ngo dore ngo nkeneye ibiro, ngo nyiragute. Nkeneye amafaranga yo kujya nshaka, nkeneye amafaranga yo kujya muri bitabo nkakora recherche. Ibintu nabakoreho recherche kugeza ubu ngubu muri kubona ko bigenda bibyara umusaruro. Abantu mwibuke, abantu mujya muhamagara mumbaza, none mutangiye kumbaza ibibazo byinshi biri pertinent, kuko ibyo nababwiye mbere, ibyo twagiye tuvuga mbere byagiye bibereka aho inzira yerekeza. Nababwiye ngira no kubyerekeye n'amafaranga ya cryptomoni ari Prometeze, harabona agiye mbibwira bakajya bashoramo amafaranga, ariko ukayazana vuba utarinze kugira. Ngewe bira bintu ça m'intéresse pas, kuko ni ibintu bishobora kuza gukurura bikigakurura ha muntu, reka tubyihorera. Ariko nagira ngo mbabwire ngo ndi gukora recherche,
ndagenda nkagura ibitabo nk'iki gitabo nababwiye ndi kubasomera cyaguze amadolari 48 plus tax ubwo ari 50 nangahe. Hano hari akandi gatabo ko ni gatabo utapfa kubona, na gatabo ka kera kitwa Une méthode moderne pour apprendre sans peine la lecture rapide. Une méthode moderne pour apprendre sans peine la lecture rapide. Uburyo bwiza bugezweho bwo kumenya kwiga gusoma bitakuruhije, gukora gusoma kwiga gusoma bitakuruhije, ugakora lecture rapide, ugasoma byihuse igitabo. Abantu benshi bambaza bati ni gute umenya gusoma byihuse igitabo kandi ugafata ibintu byinshi mu mutwe? Ntabwo ari uko mfite ubwonko burengeje bw'abandi. D'abord ndabikunda, murabizi, abantu benshi nagiye mbabwira ko mbikunda. Ikindi cya kabiri, hari uburyo nsoma butandukanye wenda n'ubwo wowe usoma no kuwe usoma. Iyo usomye nabi igitabo nta kintu uvanamo, iyo ugisomye neza ugira ibintu uvanamo, kandi hari uburyo bwiza bwo gusoma ibitabo. Rero nabwo ndagira ngo muzaze muri iyo groupe, nubwo tuzatuvuga n'ibindi, tuzatwiga n'ibitabo nk'ibi ngibi bikomeye, kuko igitabo maze kugisoma ndebye ukuntu gikomeye, nshaka kukidetaya cyose nkabona biri gutwara igihe. Nabonye yuko ntabwo exercice nzongera kuyikora ku bindi bitabo byiza, kuko abantu d'abord babireba ni bakeya. Cyo ni icyambere, abantu bareba ibi bintu yinuze baba bari interesse, ndabizi, ndabibona mu message banyoherereza n'ama comment bakora. Ababireba ni bake, icyo ni icyambere. Icya kabiri, ama message n'ibibazo bizaho ni byinshi bica mu gikari, abantu bambaza icyo nababwira ni byinshi. Abantu bahita biroturuva iyo mbabwiye ibintu bakambwira bati bigenze gutya, ni byinshi. Sigaye ndi gukora nk'umupsikologe kubera iki gitabo, sigaye ndi gukora nk'umupsikologe. Ubwo nagira ngo mbabwire ngo mu by'ukuri nkuko nabemereye kuzagitondora cyose, ndashaka yuko abantu duca mu gikari, aho kugira ngo bajye bambwira ngo cya gitabo ngo tubabare wongere ugikomezeho, ngo cya gitabo ngo tubongere. Abantu duce mu gikari, twige gahunda y'ukuntu ibitabo nk'ibi bikomeye, cyane cyane ubwo naba bikeneye ibitabo nk'ibi bikomeye, najya mbibasomera cyangwa se nkabibagurira nkabiboherereza. Ni ibintu, kuko kohereza igitabo kimwe ari kimwe, sibyo? Kohereza igitabo kimwe ari kimwe byampenda cyane. Nk'ubu hari Bibiliya iri mu Rwanda yanjye bagomba kunyohereza, ariko nabuze uburyo wayohereza, nabuze umuntu uzaza ngo azayinzanire. Bayishyize kuri ntuze, yakwikuba inshuro 5 yayo yaguze. Bayise ku iposta yakwikuba inshuro 5 yayo yaguze, ariko nk'ubu aziza ari nyinshi byahenduka. Ibi bintu rero, ibi bitabo mureba mukumva murabikunze, abantu bakambwira ngo wanguriye iki gitabo ukakinyohereza, undi ngo wanguriye iki gitabo ukakinyohereza. Ntabwo nshobora kubikora ngo nyene nohereza, byahenda cyane. Muze duhurire muri groupe ya WhatsApp tuvugane ku by'ibi bitabo, uko nimba mushaka ko nyitondora nkakibatondorera, hanyuma nimba mushaka ko mbagurira ibitabo nkabibagurira, abashaka kuzajya babyisomera nkabibagurira, bigafungirwa rimwe ari igikarito, bikaza bihendutse. Ikindi cya kabiri, kubijyanye n'amashuri, hari abambaza amashuri, iby'amashuri yahangaha. Muri iyo groupe tuzavuga no kuby'amashuri. Hari abambaza iby'amashuri yahangaha, ukuntu bashobora kwandikisha abana babo, ukuntu byagenda, ukuntu bashobora kwandikisha abana babo, ukuntu babategura kugira ngo bazakore TOEFL. Ibyo byose uburyo bwabyo nabibabwira muri iyo groupe. Abantu bari kumbaza ni benshi, ntago nabavamo. Ibyiza nuko twakora groupe yihariye, kwiga uko basoma uko bakora icyo bita lecture rapide, tukiga ibi bitabo. Niba mushaka ko kuko hari ibindi bitabo mbona ari byiza, ashobora kubabwira, ariko kuza ukagitondora cyakuvurya hano kikarebwa n'abantu babiri, kandi ukajya kubona ba bantu babiri ntabwo ari babiri ndexagere, abantu kiramotse y'abareba ibindi, babantu remotse y'abari bose bafite ibibazo bakora, bari kubwira ngo birani c'est très intéressant, ongera uduhe ikindi séance. Kandi iyo séance y'iki gitabo ari kuvuna cyane kurenza izindi séance. Ubwo ni ukuvuga ngo turashaka uburyo bukomeye bunoze bwo gutabara uyu murimo, kugira ngo uzakorwe neza. Kutabara nta wundi nuko duhura tugakora gahunda y'uburyo twakorera hamwe kubw'uyu murimo, kugira ngo byose bizagende neza, kuko ababiri barutumwe.
uburyo bwo umwanya wo gukora twawushaka, ubwenge bwo gukora turabufite, ariko dushaka gukorera hamwe muze duhurire muri iyo groupe. Nongere mbabwire ndaza gutanga nimero de telefone muri ntuze hasi, muri titre y'intuze hasi, hanyuma muraza kuyireba. Nimara kuyireba buri muntu ushaka kujya muri iyo groupe cyane cyane y'ibi bitabo no kujya babaza amakuru ari beaucoup plus poussé, ubwo ngubwo araza muri iyo groupe, hanyuma dukomeze. Imana rero y'amahoro ibampera umugisha. Nongere mbasubiriremo ibyo nababwiye ku bintu by'imboga, ntago mba ndi kujokinga, ntago ari kwicisha, ntago ari kuvuga ibintu bidafite agaciro kuko navuze imboga cyangwa imbogeri cyangwa iki, kandi ndi umuntu wagombye kuba ndi kuvuga amashu cyangwa se inyanya cyangwa kokombure cyangwa se nkavuga ibintu byo hejuru hayi bagira ngo ibyo bintu byo hejuru hayi nibyo bari kugenda baviza. Ibyo bintu abandi benshi bakunze nibyo bari kugenda baviza, babikubita. Imbogeri ntabwo bazazigeraho kuko ntibazizi, bazifata nk'inuze nk'ibyatsi byimeza kandi bibi byica imirima. Imbogeri ziriya mboga zoce zacu za Kinyarwanda kandi murabizi ko arizo nziza. Ibyo bintu rero mubitekereze, mbibabwiye gutya, mubitekereze, noneho muze tujye muri iyo groupe dukore n'izindi gahunda za plan de résilience, kubera yuko igihe kiri imbere kirakomeye, kandi rwose ijambo rikubwira ngo icara witurize, Imana izagutunga. Ndumva mfite ubwoba kubikubwira ko ushobora kuba dessus, kuko ntago mbyumva. Birashoboka, wenda hari aho byigeze gushoboka, ndabizi nanjye bigeze kumbaho, ariko Imana yabivuze mbere cyane ibishaka yuko abantu bitegura, kandi kwitegura nta kundi ni gukora ibintu biri pratique, ntabwo ari gukora ibintu biri théorique cyangwa ibintu biri imaginaire, ni gukora ibintu biri pratique bigaragara. Uyu munsi navuze ko ntago ikiganiro kigufiya, ndatanga ikiganiro kigufiya, ntago ndi butinde. Murakoze kugumya kubana natwe no kudusengera. Nongere mbabwire ko iyo nimero ndibuze kuyishyiramo hasi, hanyuma muze kuyireba. Imana ibaho umugisha. Reka dusenge. Mana, turagushimye kuko uri mwiza, niwe waduhamagaye dushyira muri uno murimo. Muri aka kanya nagusabye ngo wigaragaze, wo kutuba kure, uyu murimo uwushyigikire kuko biragoye kuwukora, urasaba byinshi imbaraga mu buryo bwose. Turagusabye ngo uze kuwushyigikira, ubane natwe kugira ngo igihe kizagere uzatwishyire tudafite ikizinga cyangwa umuhanyari, kandi umurimo wadushinze twarurangije amahoro. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen.